Ikaze ku isimbi rya Yesu TV muri kumwe nanjye isimbi rya Yesu coach counselor mentor motivator my family my first ministry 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 murakaza neza kandi turabakunda turabishimiye murakoze kubana natwe kandi tubashimiye contribution yanyu iryoshye de près ou de loin mukomeje kudukorera hano ku isimbi rya Yesu TV kuri ya moto yacu twese hamwe tugomba kugitera tukanikiriza ngo my family my first ministry murakoze cyane umunsi tugiye kurebera hamwe ibintu birindwi bizana intambara mu rugo ibintu birindwi bizana intambara mu rugo turaza kubivugaho rwose neza kandi intambara ziva hehe intambara ziva kuki intambara zi umuntu yazirinda bigakunda cyangwa se biri inevitable ntabwo twavuga ngo wabyirinda bigakunda sorry ariko kandi nanone wabyirinda bigakunda ni mu rugo na hantu hatari mu kidendezi cy'amazi na amazi atemba agomba guhinduka akasohoka mwe hakinjira ndi ni ibintu nk'ibyo rero kandi bijyana na change izanwa na challenge so utwo n'utuntu abantu bose bagenda uko umuntu agenda akura ugenda ubira ibyuya ugenda uhura amagufa agenda akomera uhura na challenge so uyu munsi tugiye kurebera hamwe bino bintu birindwi bijya bitubaho kandi dushobora kwevita hari abari kubibamo hari n'abashobora kubyevita kubyirinda mbere yuko bibabaho twavuga nka Paulo avuze ngo gerageza gukora ibyiza ariko ibi bikantanga imbere ariko ni nawe muntu wavuze ngo tunesheshe ikibi ikiza aho kugira ngo ikiza kikurweho ne kibi ariko ahubwo dukurisheho ikibi tugikore tugikuzeho ikiza so murakoze rero ibi bintu birindwi ikintu cya mbere tugiye kuvuganaho gisenya urugo burundu cyangwa se cy'umwanzi w'urugo cyangwa se kizana intambara ni ikintu cyitwa ego umuntu wese arayigira ariko abagabo bakagira nyinshi gusa hari abakobwa nabo abadamu barerwa kigabo cyane cyane abantu barezwe n'ababyeyi baba mama gusa bakunda kurerwa kigabo kigabo iki kintu ni ukuvuga ngo kukurera kugira ngo agushyiremo ubugabo cyane ego ni ikintu kinarigiye kiba mu muntu gihora kimugira ngo ari perfect gihora kimubwira ko ibitekerezo bye ari byiza gihora kivana ibintu ku bandi kibyiza naho njyewe ntunzi njyewe ndashaka iki njyewe mbikora gutya njyewe ndabitekereza gutya icyo kintu rero kiki ego cyane cyane cyo kumva ku bitekerezo byawe ari byo biza kwisonga abantu bafite ego ntago bazi kudelega pouvoir nago navuze abakobwa cyangwa abadamu bagize ibyago byo kuba imfubyi hakiri kare swat kubura abapapa umubyeyi w'umupapa yagiye arerwa atozwa kwikorera ibintu byose kugira ngo hatagira umuhungu uzamusuzugura kugira ngo hatagira umuhungu agahungu kazagushukisha patati patata noneho umukobwa agakurana ikintu kimubwira ngo nshoboye byose ikindi gukura gutozwa gukora hakiri kare kuba hard worker ntutozwe gutanga akazi niba ariko navuga cyangwa kugira les subordonnés kugira abantu ihererekanya bubasha cyangwa se bushobozi cyangwa kudelega pouvoir abo bantu mu buzima baragora kubana nabo uzarebe niyo dufite abakozi atinda gukorera ikintu ukamukura mu nzira ukabyikorera we tuvuga uti abo bantu bagira agasiloga akavuga ngo njyeho kugira ngo nyicire ibintu nabyikorera ariko burya ni iki ego kinini kiba kikurimo kikinarigiye kivuga ngo ngenda bishoboye sinkeneye support sinkeneye undi muntu uza kumfasha icyo kintu munyaboneka kizana intambara mu rugo kuko na ukora ibyawe ukinjira no mu nshingano za mugenzi wawe ugashaka kubimukorera kandi burya ntabwo abantu bateye gutyo ari beza cyane kuko ntabwo abigukorera
ngo yishime ahubwo arabigukorera akaza kuvunika kuko yakoze ibyo akora n'iby'abandi noneho akaza kuvunika mu mutima no mu mubiri bikaza gutera sabotage yumva ko mugenzi we nta kintu amaze kandi wenda yari bumureka akabikora uko abishaka uko abishoboye mu kutabimenya kuko nta muntu umenya byose ariko ukabikora ukamurekera ibye nawe akabikora malheureusement iyo ufite iki ego ukora ibyawe ukambuka ukajya gukora n'ibya mugenzi wawe warangiza ugatangira amatiku ugatangira kwinuba no kurira ngo muri uru rugo niwe uvunika cyane like wa wundi hari n'abantu rero babana beza iyo udashaka ko akora mu mbaraga ze n'ukuntu abishoboye abikurekera ukabikora noneho ukaza kwitumbya wenyine ukavuga uti ngiye muri urugo ndavunika uravunika ninde wagutumye kuvunika so iyo ni intambara ikomeye iri mu ngo tuvana twese muri character zacu tuvana mu burere tuvana mu kuntu twakuze tuvana mu kutamenya mureke twe kuvangirana umureke niba ataraba umupapa neza ukaba wumva yewe mugore mwiza warakuzuzi kushobora kuba umugore ukaba n'umugabo please urwo rugo rufite umugabo icara ubu umugore wiyoroshye umureke nawe it's a process hari uko yumva ibintu mureke nawe akora uko abyumva bizakuvuna kubera ko twakuze tuzi ngo njyaho kugira ngo nyicire ibintu ndabikora ubundi tugakomeza no icyo kintu muri leadership kirabujijwe kuko uwo muyobozi aravunika nta nubwo umuyobozi mwiza ari umuntu udashobora gutanga kumenya gukoresha abandi mureke nawe akore abimenye nawe ejo azaba umuyobozi mwiza nutoza abandi kuba abayobozi so no mu rugo rero niba twembe umugabo n'umugore hari uburyo ki umugabo aba ari umutwe ari umuyobozi hanyuma wowe ukaba umufasha ariko mu rundi ruhande nawe ukaba umuyobozi mu bufasha bwawe so, you see rero iyo ubaye umufasha ugashaka kwicaza uwo waje gufasha ngo nuko ubishoboye ububyishe kandi uravunika amarangamutima y'abagore twebwe avunika cyane ntabwo uzaba umugabo ngo ube n'umugore imyaka ibiri itatu niba myinshi za bitatu ariko umwaka wa gatanu uzaba wavunitse already utagishoboye noneho no kuba umugore n'ibyawe byakunaniye so n'abagabo bakora utwo tuntu barezwe nabo na ba mama wabo cyane arashaka gukora ibintu byinshi cyarimwe ndetse byose ari umwe so cyo kintu tukirinde kandi niba ari n'igikarande tukicyange mu izina rya Yesu bantu twarezwe n'umubyeyi umwe ako kantu ka ego turakagira ndetse wenda n'abandi ugahura n'undi wirerewe n'ababyeyi babiri we aziko habaho umwe ashobora gukorera ubundi bindi bene izo couple ziba zigira misunderstandings induri horaho kuko umwe ashaka gukora byose ari nk'umuntu w'umugabo akinjira muri management y'abakozi akajya muri pampers akareba munsi y'igitanda akareba hejuru y'ameza y'akabati agapanga ibitabo ugasigara ubona ari gukoordinating ibintu byose mu ruhande utabirebeye heza wagira ngo ni umugabo mwiza ariko kuko abari bubigucyurire agashaka hari utundi tuntu arenzaho two kuba akwereka yuko wowe ntacyo umaze no gushaka ko ukorera kuri ritme ye kandi bidashoboka uwo muntu aravuna cyane kubana nawe rero tukiteho icyo kintu ego isenye ingo nyinshi tube hambo turebere hamwe inshingano tureke buri muntu wese akore ibye kuko n'uwakisa akazi yarapfuye aragasiga rero ntabwo wakorera ibintu byose cyarimwe iyoroshye ntabwo waba umugabo ngo ube n'umugore we n'umwana ube n'umukozi ube n'umuzamu be byose oya ariko wabirebera hamwe ukabikodinetinga ukanahereza umugore wawe umwanya wo kugira ngo nawe yakitinge madame ari wowe ufite ego nyinshi ugahereza umugabo wawe umwanya kugira ngo abe umugabo so ibyo bintu byo guhora ucunga buretse urebe araje abyice twarezwe muri iyo tension yo kuba biteguye kugiye kwica ikintu ugakubitwa so twe kubakira urugo muri iyo tension imeze gutyo relax mes chers amis tu relax dushire impumu aho twavuye hari habi hari hakomeye ariko ubaho tugeze tu relax dutekereze duhumeke tubeho icyo ni cya mbere
icya kabiri ni gestion mbi management management y'amafaranga management y'igihe management you see ibintu ukujera umwe ati amafaranga tuyakoresha ibi akayashyira muri projet gapfa undi akayajyana gukina betting akaribwa undi akayajyana mu myenda cyane undi management mbi y'amafaranga itakaza uburyohe bw'urugo bigatuma intambara zikomeza kuba nyinshi mu rugo. You see wowe umwe arakora cyane akinjiza cyane undi ntashobore kumanaginga akabara yangije bigatera induru n'umunabi mu rugo. Kintu cya gatatu gikomeye kizana intambara mu rugo ni ukudasiga. Bibiliya iravuga ngo nicyo gituma umugabo azasiga se na nyina akabana n'umufasha we akaramata. Iki kintu cyo gusiga kiraremereye. Hari abantu bari mu rugo bari muri relationship bari mu rugo ariko akaba atarasize papa na mama. Iyo Bible ivuze papa na mama nuko ariyo relationship ibiremereye. Aha twebwe twashyiramo n'aba ex, aha twashyiramo abashuti bacu ba kera, wari ufite umujyanama wawe ukomeye mumarana amasaha menshi uri mu rugo urumva ariwe wajye umarana nawe igihe. So icyo kintu cyo kudasiga abantu bo hirya mu buzima bwawe bitakaza intimité yawe n'uwo mubana bigatuma attachment kwiyumvanamo bitinda. Kumva kukunda umwana wawe cyane kurusha umugabo wawe cyangwa umugore wawe, kumva wiyatashije ku tuntu twawe ku mafaranga, wiyatashije ku kazi cyane, wiyatashije ku bintu bitandukanye. Icyo kintu cyo kwizirika ku kindi kintu icyo ari cyo cyose kurusha umugabo wawe cyangwa umugore wawe nacyo kizana intambara mu rugo. Kutareka nicyo gituma uzasiga so na nyoko papa na mama. Relationship zindi ziri en dehors ya mariage nizikakubere ikintu cyatuma utakaza urugo rwawe. Nubwo nanone kuba mu rugo atari kuba muri prison ngo bisobanure ngo uri atashaka umugabo n'umugore ngo abandi bose kwisubone ko batakibaho, no ukeneye balance ariko nanone ukeneye kumenya ikibanza kurusha ikindi. Kintu cyagane kimwe nuko kizana intambara umwe muri mwebwe adashaka gukura. You see ubuzima bugizwe na growth, tugomba gukura, tugomba kwimprovinga, tugomba kuva hano tukagera handi. So birababaza cyane bizana n'intambara mu rugo iyo umwe muri mwebwe ameze nk'ikidendezi ntashaka kwiyongera ubwenge, ntashaka kwiyongera ubumenyi, ntashaka gukora ngo mutere imbere, ntashaka ikintu na kimwe. Ibyo bintu biravuna biravuna cyane. Nubona umugabo wawe ari kwiga cyane ari kujya ayiga, my dear, nawe mugore uzige. Monsieur, nubona umugore wawe akunda kwiga nawe uzige. Ako ni akantu gatoya mvuze, ni ukuvuga ngo niba akora cyane nawe uzakore. Ariko si uko mujya gukora mwese mwiyuha kuya mushaka wenda ibya Kayizari, kuko mwese mugiye gutya wazibagirwa abana mu rugo. So balance irakenewe, ariko icyo dushaka hano ni growth, gukura. Ikintu cyose ukoze gishakira ubumenyi bwimbitse. Niba muri umugabo n'umugore babana gute bamaze umwaka, nyuma y'umwaka mugiye mu mwaka wa kabiri mugomba kwiga ukuntu abantu babana bamaranye imyaka ibiri, mukiga uko imyaka itatu igenda, imyaka ine, mwabyaye parenting mukeneye kwiga uko barera. Bigenda hari uturyango twinshi uko umuntu akura akenera kumenya ibintu byinshi, kuko uko umuntu agenda azamuka mu myaka niko ubunararibonye bwiyongera. Kandi uko ukura ntabwo ugomba kugira ibitekerezo bingana nk'uko watekerezaga ugifite imyaka icumi, imyaka makumyabiri. Ugomba gukoresha ibishoboka byose ugakura mu bwenge, ugakura muri soul, ugakura mu marangamutima, mu bumenyi, mu bwenge, mu byemezo ufata, ukanakura no mu mwuka. Ibyo bintu bitatu byose bigatuma ukura. Hari abantu babayeho adashaka kumenya, bamubwira ibintu byo mu mwuka ngo nanana ugiye sinkunda ibyo bintu, nibyo abarokore, nibyo abantu basaze, nibyo abantu bataye umutwe. My dear, life is spiritual. Kuki wumva udashaka kubimenyeza? Ababizi babikuye hese.
idokimante shakisha ubwenge shakisha ibintu kubimenya va ku rwego rumwe ugere ku rundi duhora dufeta za anniversaire za wedding anniversary ariko se turiho turongeza imyaka gusa dukurane n'imyaka dufite ubu umugore uri matrua kubona umugore umaze imyaka ibiri mu rugo ariko ameze nk'umuntu kirugeramo ako kanya umugabo umaze imyaka icumi mu rugo ugitekereza nk'umusore w'imyaka cumi n'irindwi ukirara mu kabari utashobora gutekereza n'umunsi n'umwe ibitekerezo byawe bigomba guhinduka uko imyaka yawe yiyongera bigomba guhindukana na responsabilité uri umupapa si uguhabwa impundu gusa no kukurabira no kuguha ngo igikoma n'amafelicitation menshi ngo mwabyaye my dear ugomba kuba sure yuko wa growing wazamuye ibitekerezo wakuze kuko ubaye umugabo si n'umugabo gusa ubaye n'umupapa kuba umubyeyi se kwa ibyo byose ni ibintu bishaka ko duhora dukura so iyo umwe muri mwebwe muri couple adashaka gukura adashaka kwiyongera ubumenyi ibyo bintu bizana intambara ikindi kintu cya ka 2345 ikintu cya gatano no gusiganira responsibility iki kintu my dear gisenya urugo gusiganira responsibility iki kintu ruvuga ngo mu rugo ubundi n'abantu babiri no bufatanye mu buryohe no mu mutima mwiza iyo hatangiye rero ngo yashinzwe iki aha nahanje ntiwambuke ngo ugere hano noneho nuwa hano nawe buri wese agakurura ake ishukaye ibyo bintu muwa mugiye gupfa ibintu byinshi responsabilité ni ukwicara hamwe mukarebera hamwe ikintu buri muntu ashoboye no kumenya kudelega kimwe cya mbere twatangiriyeho cya ego kumenya ngo umubyeyi yashinzwe iki umugabo ashinzwe iki hanyuma twese hamwe twahuriza kuri iki ariko apana akantu ko kuvuga ngo ke ngo ibi ni wowe ubishinzwe uyu ni wowe ubishinzwe burya nta bintu byo gushingwa mwese murabishinzwe ahubwo kumenya ngo birakorwa ryari responsabilité y'ibi bintu twakibaza nde nicyo ofete ubuyobozi buba bubereyeho no kugira ngo ubashe gukodinatinga ariko ntibisobanura ngo umwe aravunisha undi muri responsabilité iki kintu kizana intambara mu rugo cyane ugasanga umwe arakora ibye arajya no mu by'uwundi kuko undi yarashije ntabwo ashaka gukora ntabwo ashaka kugira ikintu improving ugasanga umugore abaye umugabo akoze inshingano za kigabo akoze inshingano za gipapa aragarutse abaye n'umumama ibyo bintu sibyo muri responsabilité uko tugenda dukura tujye tukibaza ngo responsabilité zanjye umumama nuzana umutima ubundi rugo ruburugo ariko haje mu mugore umugabo yagira inzu ariko umugore ni utuma iyo house iba home cyo tujya tucyumva twese hanyuma ikintu cya gatandatu ni ukugira attachment ikintu ukunda cyane kikagutwara umutima muri ibyo bintu harimo umupira harimo na filme ku bagabo akagira umupira agakunda kabare agakunda gusohoka agakunda akazi byose ni bimwe agakunda hari n'abakozi b'Imana aba mu rusengero akagenda akibera mu rusengero iyo ngiyo ntibuka inshingano zindi akibera mu mupira akibera muri betting akibera ibintu byose ushobora kubamo bikagutera addiction kurusha kubibalansinga nguze mu rugo ni bibi aba mama kenshi cyangwa n'abapapa harimo abakunda filme cyane ukabona ratwawe akunda filme cyane so two tuntu abantu bagira inguni baheza bakunda cyane bakunze guhura n'intambara bizana intambara mu rugo kandi wenda biza buhoro buhoro bikazabastiga bikabyara ikintu cya nyuma ngiye kusorezaho gisenye ingo kizanye intambara nyinshi mu rugo ni social media my dear zitumereye nabi nubwo wenda zituzanira ibyiza n'ibibi ugomba kujya wicara ukavuga toke technology social media dufite ni iki zizana mu buzima bwanjye ni iki zica mu buzima bwanjye hari umugabo wambwiye ati mbabarira uzavuge ku kintu cy'abagore bahora ku matelefoni biratangaje kuko n'abagore benshi baracomplaininga ko abagore abagabo bahora mu matelefoni ariko urumva ko hari ikibazo kuri twese
social media uhora Facebook, Instagram, TikTok uhora wubitse umutwe kuri iPad, telefone, television sinzi aho ubirebera ariko social media. Ikindi kintu kisha abantu incompatibility iri kuzana intambara nibi bintu byo guposting. Umuntu umwe muri kapo akaba atabikunda aka unde akaba bikunda ugashyira ubuzima umwe akunda privacy akunda ko ubuzima bwe butajya hagaragara ariko undi na bizu baraye bamuhaye arayidu postingira ikwereke kuri Instagram ayishyire kuri statue ayishyire ahantu hose umwenda mushyashya yaguze aratwereka kuri statue umu yabyaye ari koza umwana aradushyira kuri statue ari guhindura pampers y'umwana aradushyira kuri statue ubuzima bwe ntago bukigira ubuzima buri privé so ugasanga hari nabagabo bameze gutyo ibintu bye byose umuntu ubabaye uzabibwirwa kuri statue umuntu wishimye uzabibwirwa kuri statue utuntu turi private reka mbabwira akantu kamwe reka twige kubaho ubuzima buri balance hari na n'igihe twizanira intambara zitari ngombwa wowe uwe uga ukiteza intambara yusi uri uhura postinga cyane umugore wawe uvuga utuntu twose tw'umugore wawe hanyuma ni haza umutipe muri babandi ujya werekana niyo bashaka babe bashuti bawe bagatangira kwifuza umugore wawe bagatangira gutereka toki ku kandi yuko bagomba kumushaka muture tugabane cyangwa bimeneke so hari abagabo badakunda abagore bashyira ibintu byose ku karubanda umugabo yaguhaye indabo nijoro wenda ariho ararectifya imibanire yanyu cyangwa se ni romantic uyisuzi du posting so social media isenye ingo nyinshi ariko ibi bintu byo gupostinga kuri Instagram kuri TikTok kuri stati surtout aho hantu bashiraho utuntu twa buri munsi banza wicare urebe niba ubyumvikana n'umugabo wawe niba umugabo wawe cyangwa umugore wawe atabikunda gira ikintu ubihinduraho kuko akenshi n'ubuzima bwanyu mwembi ubushyira ahagaragara kandi ntabwo ari byiza umwe muri mwebwe atabishaka cyangwa se wenda atabikunda ugomba kumenya ngo ibi bintu ndi kuvuga bizangiraho iyihe ngaruka abo ndi kubyereka babitekereza gute ubundi tugomba kuba n'inyangamugayo urerekana amabizu uhana n'umugabo reka nkubwire uri guhana amabizu n'umugabo ubishyize kuri statue uramwandikiye utuntu wagombaga kumubwira muri mwembe utu uratutubwiye twebwe urabitweretse ese ni nundi muntu ubushaka kwerekana ngo rwa rugo yifurije ibibi ruriho n'ugushaka kwerekana abantu ko wowe ufite urugo rudasanzwe n'ugushaka kwerekana abantu iki ako kantu mureke tukagire intego twese hamwe turiho turiga kuko social media zije vuba ntituramenya nuko babikoresha ntituramenya nibyo gushyiraho n'ibitari byo gushyiraho ariko reka tujye inama birashoboka kubikunda cyane nta kibazo ariko ndi kwivugira tu banze urebe abantu werekana ibantu ki barabifata bate umugayo urimo ni uwuhe ese byari ngombwa byari urgent urashaka kubasetsa ni message uri gutanga uri wubaka ingo urashaka kubwira wenda abantu bati mujye mwubaka nka gutya abantu benshi babayeho ubuzima aho ashobora gupostinga love na happy family uyu munsi kandi bari muri procedure za divorce twagiye tubibona ibyo bintu rwose bavuye ku murenge cyangwa kubonana n'abantu babafasha ariko agapostinga ubuzima uko ni ukubaho ubuzima bwo kwirarira no gushaka gukonfuzinga abantu so ntabwo rero social media igira ukuri kwinshi ku buryo nawe ariho uje gupostingira niba wumva rwose bikunyoze wajya ukompoza ka message keza ukakabwira umugabo ukakamwohereza ku giti cye tout dépend nawe nibyo ukunda hari n'igihe usanga ari nk'umuntu umugabo we yabikunda akaba yamuraje kwijura amubwira ati wowe ntunkunda ntujye unampostinga bika akabyuka uwo munsi amupostinga nabyo we never know ukuri kuba mu bantu babiri
kuba kuri kwinshi hari igihe ari kuba waramutse cyangwa ariko uri kubyiyumvamo ariko mureke tujye inama turebe tujye twirinda ibintu byaduteza intambara nyinshi cyane ujya kwiteza abantu kandi wenda bitari ngombwa ujya kwiteza uri gupostinga umugabo wawe indabo kandi wenda urwo rurabo uri gupostinga ni mukeba wari umufungiye ararukuzane ukaba witeje nk'abantu bakorana cyangwa abantu bari hirya hariya bakavuga bati dore disi cyakigore ni kizongo twakwirinda kujya twiteza abantu kwiteza amakritike kwiteza ibiki hari umuntu ubona kanaka yampostinze umugabo we agahita posting ibyo nawe yari yamupostinze so sinzi rero atari nko kuri anniversaire cyangwa ibindi hari n'igihe akenshi ujye usanga hari uwo bari kubwira aho hagati ariko watuhayidinga twese ukareka wa wundi ufitiye message aho kugira ngo uze gutuma n'abandi bakwibazaho mu buryo butandukanye so arakantu nkunda Bible ivuga ngo tubane kubwawe ruhande tugira umwete wo kubana n'abantu bose amahoro reka tubigeze no kuri za stati zacu na za Instagram ku mugani hari igihe umuntu ushaka tu kumupostinga kubera ko abikunda ariko hari abandi personalities zacu ziratandukanye ashobora kwibaza ati ubusibye abikoreye iki hari igihe tuna postinga n'ibintu umuntu akagutuka bibaho ariko byose tugerageze kubalansinga urebe umugabo wanjye akunda ibiki umugore wanjye akunda ibiki ese urengaho abandi babireba babitekerezaho iki ese ibintu mpora mpostinga ariko reka mbabwire reka twiyanaririza aka kantu hari igihe umuntu apostinga amafoto 10 yambaye umwenda umwe event imwe akashyiraho amafoto yose 10 ntabwo mbizi niba ari igisirimu ariko mba mbona atari byiza washakamo agafoto kamwe ukagaposting hari ukuntu we tufa abantu hari nk'abantu bakunda gupostinga cyane ukaburi sure ko kuri statue y'uriya muntu muri post z'uriya muntu uri busange mu bugoryi bwinshi kuki wakwitwa akagorye nguriya pu apostinga ibintu by'ubugorye ariko hari abantu hano hanze uburi sure ko kuri statue nujyaho uri buboneho ibintu by'ubwenge ndabazi nanjye njya ndeba muri repertoire nkavuga ni statue y'uyu niyo ndi bubanze kuko ndabizi ndi buboneho utuntu tw'ubwenge hari abantu babyuka bashyiraho ijambo ry'Imana hari abantu babyuka bashyiraho ama motivation speaks hari abantu bashyiraho ibintu ewe abantu ukavuga ati wow iyo ndebye buri gihe statue z'uriya muntu nungu kubwenge ariko hari n'undi uvuga uturiya muntu aposimba ireba n'ubugorye gusa wenda hari n'abandi bakunda ibintu by'ubugorye avuga ati reka njye kwirebera show kanaka buriya yashyizeho umuntu w'umumama akishyiraho ikibuno yagishyize hanze yunamye gutya so ntabwo twabishyiraho comment byose ariko wowe n'umutima wawe mugerageze tugerageze dukore ibintu bitwubahisha bitwubahishije kandi twirinde za comment z'abantu kutuma abantu badutekerezaho mu buryo butandukanye ibyo kuri social media c'est inevitable kuko icyo washyiraho cyose buri muntu agomba kugira analyse agishyiraho bitewe n'uko umutima umeze ariko kandi nanone natwe dushyiremo ubwenge ugacu ruhande tugerageze kubana n'abantu bose amahoro urakoze cyane.